bitaro kuba izi mbuto zabonetse twakwibaza imbaraga byagira mu gihe zabonetse nibyo zajya gukora. Yesu ashimwe cyane. Hari no kuba twakwibaza ahubwo imbaraga zibyara izi mbuto aho ziva. Ntabwo ndi bubashituri, nta gushitura kuri aha ngaha. Niba ibintu Imana yampaye biri bugire umumaro mu minsi yo guhemburwa mushaka mugenewe, uri buyakire ni umuntu ufite ibintu bibiri. Ni umuntu ufite ubushobozi bwo kumva no kwizera ibyo yumvise, full stop. Yesu Kristo mu makuru dufite tumusomaho, jamais abasomye kundusha bumbwire, na narimwe ryera ryirabura yigeze ahura n'umuntu w'umuntu nyamuntu atari igiti cyangwa inka. Uretse ko mumenya n'inka zari zifite ukuntu zimwumva, nk'uyu muntu agende ari unaffected mu cyongereza, ariko avuga agende ameze nk'aho ibintu bibaye hano rwose bimusize ahantu. Ibintu ni bibiri. Niba uri umuntu waje wahagizwa no kwakira ibyo afite, urataha ubitahanye. Niba waje uri umuntu urwanya cyangwa ushaka udashaka kwakira ibyo afite, biragukubita ugende abakureba babibona ko izi mbaraga gusa ugize ingorane zo kutazakira, ahubwo uzuhuye nazo muri babandi biga by'amashanyarazi ziramukubise ziramwohereje agiye kugwiyagwa. Uyu mwami wacu rero ava mu ijuru, haleluya, yari yahawe misiyo ivuga ngo abo bantu turi kumwe batuye muri ayo mabumba barapfuye, ndashaka kubaha ubugingo bwuzuye bwujuje ubuziranenge bupimiwe neza ku gipimo cyawe. My son, ndashaka abandi bana benshi bacoye bagegennye nk'uko ubuzima ufite bumeze. Nongere mbasuhuze ngo haleluya. Mana yacu ishimwe cyane. Iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza. Mwihane muhindukire. Nitwa Dusabumuremyi Sirdio. Maze kugira ababyeyi ba kabiri, navutse kabiri, nabo banyise izina. Nitwa Determine. Iryo ni ryo zina umubyeyi wanjye wa kabiri yampaye. Maze guhura nawe ndi umusore merewe nabi, nkora n'amagambo nakiriye, nza kumenya ko ibyo nkoze ari ukuvuka bwa kabiri. Yesu ashimwe cyane. Ndabyumva neza mu mutima yuko kwifuza ku mutima, kwifuza umutima waremanywe ubundi ari ibi kwagenewe. Ndabyumva neza. Yesu ashimwe cyane. Hari muri 92 mu kwezi kwa gatanu ku itariki ya 26, hari kuwa kabiri saa 11:15 niho iteraniro ryatangiraga. Bansengeye saa 12:15 basoje. Nyuma yaho ndaje ngaruke ku byo mwene data mukozi w'Imana yavuze ejo. Iri jambo rituvuga ngo utugarure, utwigarurire. Ndi mu bo rituyemo, kuko icyo gihe mu bihe abizera Yesu Kristo abavutse ubwa kabiri twari dufite icyo gihe, haleluya, hari ibihe nibuka twabayemo agahe gatoya
dutangiye kubisogongeraho biragenda. Kwa kane muri 94 ikibindi twanyweragaho twarashoyemo imiheha tubizi ngo nzagwaha. Kimenekera mu maso yacu. Abanywagamo abatwerekaga uko abantu banywa abenshi muri bo barigendera. Barataha. Imana yajyaga itubwira yuko hari ibihe bibi bigiye kuza ariko ko igiye gucyura abanyantege nke. Tukumva twe mu bari babitangiye vuba ni twebwe bizaheraho. Tukavuga ati ntacyo ndabizi neza yuko iwacu ari mu ijuru. Ibyadutunguye ni uko aba twatekereza ko bakomeye abenshi nibo bagiye. Abari bazi ko turi abanyantege nke tutanabizi abenshi nitwe twasigaye. Yangiraho nkibaza hari ibyo none data yavugaga ejo twese tuzi mu itorero rya Kristo muri iki gihugu bitugoye. Yangiraho nkavuga hari wa mugani ni ukubera nyine ko twasigaye turi abazayifu. Hanyuma kuva icyo gihe ndacyafite umuheha mu ntoki. Kuba ibintu mvuga abanyakigali ntago babizi. Murabyumva, muragerageza kubyumva. Kuba bajya bagera nko mu byaro ariko nabyo bimaze igihe byaracitse, amajyambere yarabiciye. Mu cyaro iyo habonye habonetse ibintu byiza byo kunywa nk'inzoga cyangwa ibindi, abantu baratumira bene byo. Hari ababikwiriye, hari n'abandi baje kubivuma. Iyo watumiye ari umuntu w'ubuntu bwinshi utanga cyane, abantu bose arabanza akabicaza neza, buri muntu wese akamuha umuheha kugira ngo ube siri yuko rwose hano hantu uremerewe, bakaguha umuheha batari bapfukura hariya. Wabona bawuguhaye nawe ukavuga uti nanjye ndimo ndabimenye. Mukicara rero mugategereza ko shefu w'urugo aza kuvuga toke guhera kuri giriya gihande muze bakanywa. Ati okay mukuke abakira gihande muze. Yaba atari umuntu usaba amazi yashiramo akavuga ati musukemo, abantu banjye nabatumiye. Muse murabona abantu banjye bava hano batanguye yewe bishoboka muzane zirahari bagashyiramo. Hanyuma ibyo mbabwira rero mva bavandimwe baza yo tempo ya Kimironko, ibintu murimo ntimukine nabyo birakomeye. Murimo gushotora intebe y'Imana. Ndashaka kuza kumenya niba ahantu murimo gushima muhari. Niyo mpamvu mbanje kubasasira ngo mumenye ibyo murimo gusengera aho bituruka. Kuko bamwe mwagize ngo ni iminsi icumi ngo y'umushumbuzi gupanga ibituntu tw'udusimati tw'iminsi icumi yo guhemburwa. No, ibintu murimo biva ahantu kure cyane. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma rero umwami nyiri inkera wari wacyuje inkera, wari wahamagaje inkera mu gihugu cyacu ngo abanyarwanda baze banywe. Mu bintu tutazi ubwenge bwacu butajya busobanura ukuntu abihuza, kuko we muri turawizi muri we nta contradiction ibamo, yemera ko iki kibindi bakimena. Nari mu bari bahari kimeneka, nabibonye n'amaso yanjye ndabimenya neza ngo n'abanyarwanda bari bagenewe kunywera bakabaho haramenetse. Abandi babyise amazina atandukanye. Yesu ashimwe cyane. Mbaba bagize ingorane zo gusigara naranyweyeho. Kuva icyo gihe mfite umuheha ntegereje kumenya neza ngo ikibindi bongeye kugitereka ngo hanyuma twongere dushinge tunywe. Haleluya. Kandi dufite amasezerano yuko nubwo yemeye ko kimeneka, umwanzi wa kimenye ntabwo ari ufite ijambo rya nyuma kuri iki gihugu. Turabizi neza bitibeshywaho. Yesu ashimwe cyane. Hashize imyaka 30, niba mwabaze neza ngize anniversary y'imyaka 30, si muri 22 se mfite umuheha ntegereje ngo ndabizi iyo yavuze arasohoza. Ngihumeka sinzavaha.
nzategereza kugeza myumvise ngo ikibindi bongeye kugitereka turanyweye. Kamaze mbabwire ko naje gushaka mfite umudamu yitwa Florence Byukusenge turi kumwe hano. Hanyuma rero mbere ko ninjira mu ijambo ry'Imana niba mwumvise ahantu turi guturuka abarimo gusengera iminsi yo guhemburwa niba ahantu turi kubiturutsa mwahumvise turi kumwe ko atari utuntu twahangaha ko ahubwo ari ibintu tubizi ko Imana yatanze Yesu ngo apfe ku musaraba yaturikije isoko yaturikije ikibindi ku musaraba niko tujya turirimbe haleluya guye twizeye amagambo yuko yatubwiye ku musaraba hasturuka iri bari mari nyota tukaba tubizi rero ngo twebwe yabibwiye isi yose ariko nk'igihugu urwanda turabizi neza ategereje ko bene kunywa begerana akabibona neza ko bafite inyota koko ataza kubaterekera inyera ngo bayitobe ngo bahimihe habayivune cyangwa bayicumbe bayikoreshe nibindi aracyategereje kubona ngo ntimuranyemeza ko muhari ntabwo ndamenya neza ko muhari kuko ntange ntabwo njya ntegura mu gihe ntabonye abantu biteguye kurya no kunywa Yesu ashimwe cyane nurimo rero kunyuzama akadusunika ngo nidusenge gutyo Yesu ashimwe cyane none mbere yuko njya mu ijambo ry'Imana ku ijambo bampaye abateguye ntumugire ngo ngiye kuba kubashyiramo ibindi uretse ko nabyo nyiri iyi gahunda ajya abikora ariko numva ijambo mwampaye ndiburizeho tukarivuganira tukaryiga mwumvise rero kubwiye mpamvu nyobowe kubanza gukora ikintu kimwe umushumba Didier ejo yatubiye mu ijambo n'isengesho byanderanje mu by'ukuri kuko nubwo mfite umuheha hari ukuntu umuntu utegereje igihe kirenkanje utegereza ukagira ukumva ibintu bizaza ryari koko ibintu rwose we hagira nk'akantu kajya kuvuga ariko ubundi nibyo kundi koko buriya birahari ukibuka ko wavuze ubirimo Yesu ashimwe cyane ijuru n'isi byavaho agasigara ahagaze Yesu ashimwe cyane hanyuma rero mwene data Didier wanderanje mu by'ukuri wangoye kabisa ahantu wanteretse ejo na madamu wanjye ntiyarabizi nawe mumeneye ibanga ubu ibi murimo gusimbuka nanjye ndi kubajisha ngasimbukana namwe yewe wariho nkiri ndacyara ahantu bavuga ngo ayiwewe ibi bintu mwami wabikoze koko ibi bintu wabizanye koko twarabisogongeye kandi turanabisoma abambere babihawe barabidekrivye babyisa amazina asobanutse nta konfiziyo ihari nta kurota guhari ibi bintu uko bisa kurazwi iyo bihari none rwose meze nka Simeoni n'umukecuru witwa Ana uyu mukecuru yari yarashatse bukeye umugabo warapfa arangije aravuga ati ariko nzahora mu bagabo umugabo ni mwiza abakobwa mushaka simvuze ngo mureke n'abagore ni beza ababyeyi bakuru Imana ibaho umugisha abana banyu bashyingirwe rwose ariko uyu mukecuru ahantu umutima we wavomaga iyo yumvaga asomye muri Yesaya agasoma ahantu bavuga ngo duhawe umwana w'umuhungu ubutware buzaba kubitugubye azitwa igitangaza yareba akabona ayo ibyo bintu akanuye ibyo bintu ntabihari yahitaga yumva inyota y'umugabo ishize oya ndakeyaho narashatse kubera ko
ari gahunda yanjye nkuko abantu bose bakura bagashaka n'ababyeyi babimfashamo kandi biba byiza none ubwo nyirabya byishubije imyaka 7 nagenda amahoro rwose nibigende iruhuko ridashira ntegereje ibintu umuhanuzi Yesaya yavuze akabyandika nkabambiso umusaza witwa Simeoni we n'andi mateka batubwira gusa yuko yarashaje bitakibasha no kureba no akukuza wabiyo abageza Yerusalemu bakajyayo ababyica ababyica bukeye ngo ba umwuka n'umwiko wera wimubwiye ngo aramubwira ngo muze kambi paraphrase humura ibintu wategereje byaje ngo yumva kabaraga karaje mu mbaraga Mwuka wera muhaya kabaraga arasindagira abonageze imbere y'uruhimbi aho wa mwana bari mu bumuzane Imana ishimwe yabahaye ubwenge bari abantu babikoraga bubaho umuntu mukuru babonye umusaza uri ahangaha baravuga toya abatambyi b'abasore nibigireyo uyu musaza ni uri busengera uyu mwana ngo bamutereke uyu mwana mu ntoki aravuga ngo awi onyakubaho your excellency the true excellence ushatse wanwara ubu rwose deal done nta mwenda usigaye mu rwose ibintu nasomye ibintu abantu zibatubwiye amaso yanjye arabibonye agakiza ka Israheli ngafashe mu ntoki umva inkuba ishatse manukira hangaha yesashimwe cyane none didiye nka Zion Temple ya Kimironko ikintu cya mbere nabwiye numva nayobowe gukora I want to recruit ndumva nyowe n'umwuka wera muri ye arashaka recruiting arashaka recruit ni ijambo bakoresha mu gisirikare iyo barimo kwandika liste y'abantu bumva bafite ubusore n'imbaraga n'ubwo ukunda igihugu biteguye kwinjira mu buzima binjiramo babizi neza ko ubu ni ubuzima bushobora kugusaba amaraso ukaba winjiye amaraso yawe uyarahiye uvuze ngo kubwa impamvu yizirahanga amara nibiba ngombwa ko igihukubaho kw'igihugu cyanjye binsaba amaraso iyi liste banyanditseho yemeje ngo ubwo ni mubayatanze turi kumwe muka werashaka kuri recruiting hari abantu hano bumva bashobora kuba recruit ko babyita mu gisirikare babaye hano arashaka kuri recruiting abantu bakwiyandikisha kunyira ngo aha hantu uri DDA bavuge ngo mumeka ndi mu Rwanda cyandi mu mahanga nyikurura umwuka nkumvura hari mana yanjye mutima wanjye sinzaryama sinzahumeka sinza umutima wanjye uzahora ufite umuheha mu ntoki uzahora unagana ubwira imana ngo duhe bino bintu impamvu numvise imana inyobora gukora iyi recruitment mbere yuko nkomeza yabivuze urumva amatorero tubibayemo ibintu by'ibiterane ibintu by'indirimbo nziza nk'iza Alexi igisirimba rwose turafashijwe mu by'ukuri umva njyewe ndafashe imyaka 30 stoke yo gufashwa ndayibitse rwose ndafashijwe stoke ndayibitse ariko umutima wanjye urabizi neza ntabwo naje gufashwa ntabwo rwuzi yewe kwanza muri nyirinize ekonomi kwanza muri beneri hari amafaranga yaho umuntu gufashwa uyu mugabo n'umuhitangaza makuru byo hejuru cyane ubundi kucyuza kuva gukorera amafaranga kwaza kurara hano why should you nabandi mwese muhari mufite ibintu by'ibihangange by'ibihambaye murashya mwarura iki
gufashwa vraiment twagize ibihe byiza uryame urye uryame hanyuma ku cyumweru uzagaruka wongere ufashwe wongere utahe hanyuma iri zina ry'uyu munyacyubahiro twikoreye rikomeze ritukwe dufashwa ndashaka bari kuruti bavuze ngo yewe n'umutima wanjye ndashaka kujya imbere y'intebe y'Imana nkabwira Imana ngo mbisinye n'amaraso yanjye niba ngombwa niba wayakenera simbizi sekunda tanayakeneye kuko ayo yarakeneye yarayabonye yarayafite ariko umbare mu bantu bahari bategereje Yesu ashimwe cyane mwabyumvise icyo ndimo gushaka kubabwira ibi ntabwo ari gahunda y'iminsi 10 iminsi 10 yo guhemburwa ni iminsi 10 ya introduction ni iminsi 10 yo kwinjira ahubwo umutima umeze utyo utura mu masengesho utura mu kuvuga ibyo bintu turi kumwe ntabwo usenga kubera ko bashyizeho iminsi 10 kuba pasteri ni ibintu bigoye mukozi w'Imana Didier ndabizi hari na gahunda z'abamama n'iz'abagabo kandi mugomba kuzakora hari no kuba ku rusengero nabyo murabikeneye ariko ndi kwibaza ko Imana yabaho ubwenge ko ariyo yabiguhaye nabo muri kumwe ibyo bintu mukabibamo mutabirimo mutuye aha hantu Simiyoni na Ana bari batuye byashoboka ko bamama mwe kubera ko ningo tugomba kuzivugaho sibyo nta kundi twazigenza turazifite sibyo gahunda za mama muzazikora bijye muhura muzikore ariko hari ukuntu mubiziranyeho ngo nyine kubera ko ingozi hari tugomba ariko ubundi mitima yacu ituye ahantu havuga ngo dutegereje yuko ubu buzima Imana yavuze buza muri iki gihugu mu itorero ry'Imana basure mwe ejo yaravuze ngo muri kwiruka inyuma y'amafaranga murayakeneye turabizi kuko nutubwira ko wabonye fiance tuzakubaza ko ufite inkwano rwose ibyo biri clear ariko se hari ukuntu washaka amafaranga Imana ibibona neza ku mutima wawe udatuye ku nkwano n'amafaranga hari ibyo bintu Imana ijye ibikora hari ukuntu umuntu aba mu bintu nyine ariko abizi ngo umutima we uri hariya Yesu ashimwe cyane sinkeneye kukumenya ntituzakuzana hano ntituzakwandika mu kinyamakuru ntituzaguha YouTube nuyiha bizabikureba hariho ababikora bakaziha bakazishyiriraho bakazivugaho bya bindi Yesu ashimwe cyane ushobora kuba uri mutoya cyangwa uri mukuru ibi ntibigira imyaka ndimo ntekereza ibintu bibutse ubuhamya nasomye mu gitabo umugabo w'Imana witwa David Yongicho muri Korea yaratashye mu minsi ishize yaramaze imyaka myinshi mu buryo bwo kuvuga ubutumwa binyuze mu itorero local ariwe muntu uzwi wagize itorero rinini ku isi ndibaza ko n'uyu munsi ntarindi rinini rirabaho ibintu bye byarabaye kimomo abantu benshi barabizi amakuru naje gusoma nuko ngo mu mateka yamubanjirije hari umukecuru waje kumenywa nyuma yuko yamaze imyaka myinshi cyane Yesu ashimwe cyane atuye mu masengesho yo gusaba Imana ngo igenderere Koreya biza kugaragara neza ko ububyutse abo bagabo baje kugira mu byukuri ari ibisubizo by'ayo masengesho ndashaka umuntu wakwemera tukavugana n'Imana tukayibwira ngo niba hari undi uwo ari uwa kabiri wazaba uwa kabiri uwa mbere ndamuzi ni jyewe n'abanduzi ntazi nshobora kutazamenya tugiye kurema ikintu muzehe muyobozi wa kigihugu yavuze ngo cyitwa critical mass y'abantu bamaze kumva ikibazo kibarambiye nkuko mereta bivugaga ku buryo imbaraga z'iyo critical mass y'umutima ziteye ku buryo zigomba kugisunika byanze bikunze kanangirize kuri iki kuri ingingo hano hari abantu babaye mu buhunzi cyangwa ko ndeba bamwe ari batoya mwavutse ku babyeyi
bari impunzi uyu munsi mukaba muri mu gihugu muzamurira ibiganza gutyo ababibayemo ubu bwabo cyangwa aba kuko bamwe mwavukiye hano ndabizi cyangwa mwaje muri utwana dutoya mujya mubyumva ku babyeyi banyu ko mwari impunzi muzamuri cyane ikintu ndimo gushaka gusobanura ni iki ngiki nkigereranye n'ibyo mu buzima bwanyu mufite uyu munsi mwashoboraga kuba mukirimo mwerera muzerera mwikoreye uturago n'ibindi turi kumwe impamvu muri aha impamvu bitameze gutyo hari abantu iyo nkuru zamaze kuba successful buryo abantu bazana zivugaho byinshi bamwe muri aba benshi nta nubwo tuba tubazi buryo nta nubwo babaramenyekane bene byo ababirimo kuko sari n'abamenyekane I don't care abazwi n'abatazwi ariko icyonzi hari abantu munsi umwe mu mitima yabo byiyanditse ngo yewe mpumeka ibi bintu ntibizaturana nabyo yewe ngihumeka sinzaba impunzi umwana wanjye ntazaba impunzi ibintu ni bibiri burahava cyangwa mpave hanyuma biza kugera igihe rero biba byabenshi bagira iyo critical mass ibintu bigenda uko byagenze muze dushobora kugira critical mass y'abizera y'abakristo muri iki gihugu y'abantu bavuga ngo enough is enough trop c'est trop niko bavuga mu gifaransa abo bantu ni b'Imana itegereje Didier aho hantu ni buri wanjotuye nagiye nibaza ariko Didier hari hantu arahari mu byukuri uba pasteri twaba dufite mu pasteri utuye hano hano koko ko nubundi ari mwe mwabyishe cyane ni mwe mubyice cyane mwubaka insengero mugakura ibyuma mwarangiza mukarambya mukaba mwagezeyo baririmbye mwe uyu mwene data waje kudufasha kuririmba ni watuye murabizi niyo mpamvu bimeze ko mubizi nyine muri Azaf twabonamo abaririmbyi bameze gutya bamama mwe bakecuru mwe hari umubyeyi hariya ndeba nakwita umukecuru twabona abanyogokuru bameze gutyo bajene mwe basha rwose kuko twabona abasore kabibabwe umva nshaka ntashaka amafaranga azataza Yesu shimwe cyane. Imana ikakwandika kuri liste. Reka dusenge. Ababyumvise mutima twiyandikishe. Muhaguruke. Duhaguruke. Reka dusenge isengesho rigufiya icyangombwa nuko kwanzura kuri mutima. Sinzi uko izabigenza, sinzi aho bizanyura, sinzi ibindi simbizi. Ikintu nzi ni kimwe. Nuko iyo yabonye umutima umeze utyo. Nawe ntabwo igiye upfusha ubusa. Ntiwupfusha ubusa rwose. Turabizi neza. Mana yacu, nyakubaho. Nyiri cyubahiro. Niba mwisi ujye ukora ibintu nk'ibyo, ukorana n'abantu. Bagakora ibintu, bagakoreshwa ibintu amaso abona bikamenyekana neza. Ibi bintu uretse kujijwa k'umuntu ntabwo ari umuntu ubikoze nk'ibyo byo muri iki gihugu tuzi how much more ni gute ntibishoboka ntibishoboka nako turabyizeye mwami turabimenye neza turabyumva neza ngo nubona aba bantu nk'abo ngabo mu mutima wumvise uzi wewe wenyine uzi basinyiye imbere yawe banzuye bavuze ngo kubgaya amazi y'ubugingo watobokesheje ku musaraba kugira ngo abantu bawe banywe iki gihugu mwami ukaba wara kigendereye ariko tukaba tumaze imyaka yose tubizi neza tubyumva tugenda tubyiyumvamo neza yuko tuguye umwuma yuko turi mu kibaya mwami mwene data yaririmbye ngo iyo mana ibyabaye bibi yashobora kubihembura mwami hamwe n'aba bene data muri ritorero
n'abandi benshi muri iki gihugu hirya no hino abo tuzi n'abo tutazi ongera wumve mwami gusenga kwacu ongera wumve gutaka kwacu mwami twumvise ahari hari ahantu uri kwandika abantu bumva banzuye bene uko bifuza bene uko ndasenze buri muntu wese uri muri aba ngaba mwami wumva yanzuye muri uko mutima kugira ngo umutuze hano hantu agutegereze agushake agendane nawe nihagera gutanga ibye abitange nihagera gusenga senge nihagera kurya arije nihagera kutarya areke kurya nihagera kurira arire nihagera kudasinzira ye gusinzira nihagera ibintu byose nihagera namaraso yiyemeze kuyatanga mu izina rya Yesu Kristo mwami turagusabye ngo aya masezerano aya magambo tuvugiye imbere yawe uyakire uyakire mwami uyahe imbaraga n'ubuzima kuko ari wowe ushobora kubikora urakoze cyane ndagushimiye mu izina rya Yesu amen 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 imana ibahe umugisha hanyuma rero abaza iyo ni tempo kimwe basubirire mu kimironko ijambo riravuga ngo imana yakoresha abake cyangwa benshi impamvu yatumye numva uyu mutwaro hari barimo mwinshi simuzi sinyizi dufite abanyamasengesho bakomeye namwe muzi banabarusha mu gihugu ariko iryo jambo ni Dawidi warivuze ngo imana yashobora gukirisha abake cyangwa benshi yashobora gukirisha abitwa bakomeye cyangwa abitwa batoya iyo ya desize kugira uko ikora ntigira forumi ntitegekwa forumi ntitegekwa guhera kuri kanaka cyangwa guhera hangaha ahari ntiwasanga yatangirira kuri mwe ntiwasanga ari mwebwe ntiwasanga hari icyo bisaba ni kimwe n'icyo ngicyo icyo bisaba no gutura hangaha iminsi 10 yo muzayirangiza mukomeze mu bindi nyine nkuko nta kundi mwabigenza kuko birahari ariko ndasaba imana ngo bibye kuba iminsi 10 iminsi 10 ya noheri iminsi 10 ya pantekote natwe wacu mu rusengero nsengera mu itorero rita eglise apostolique tugira amasengesho bene aya nyine tukaya tugira muze dusenge twongera tugasenga amasengesho yari mbyino oya ntabwo ari ibyo I want to believe that this is not a program of ntabwo ari program yo kujyana ese shimwe cyane Imana ibamugisha abiyandikishije muziranyeho n'Imana icyo mwiyandikishijemo sinkuzi sinkeneye no kumenya gusa nakubwiye ibyanjye kugira ngo hari bigufashe nawe kugira kubanzura ngiye gusoma ibyanditswe nka bine mbitondekanyije mbikurikiranyije hanyuma mvuga amagambo makeya kuri iyi ngingo bansabye kuganiraho ingingo bansabye kuganira ni iyi muri hamwe n'izindi nyigisho nyine zigize aya masengesho ubwo abashumba n'ababitanga barabyumvise yuko hari uburyo bikurikiranye kandi bishobora kugira umujyo biha umuntu uko ukeneye iminsi yo guhemburwa ni ijambo rivuga ngo imbaraga z'imbuto z'umwuka wera mu buzima bw'uwizera ndi kubishyira mu kinyarwanda kuba babimpaye mu cyongereza the power of the fruit of the spirit in the life of the believer murabyumvise imbaraga zo kwera imbuto mu buzima bw'uwizera mu Kristo nyine birumvikana z'imbuto z'umwuka wera Yesu ashimwe cyane iryo jambo ryumvise numvise ari rinini ariko rifite impu ebyiri impande ebyiri zombi umuntu yashobora gutindaho numva nyobowe gutinda kuri rumwe the power of the fruit byumvikana mu buryo bubiri sinzi abateguye uko mwe uko mwumvaga niba ndi bujyaho mutagiye ibyo byo mu byakire ariko ndi kumva imbaraga dushobora kuzibona mu buryo bubiri haleluya harukuba izimbuto zabonetse twakwibaza imbaraga byagira mu gihe zabonetse nibyo zajya gukora Yesu ashimwe cyane
hari no kuba twakwibaza ahubwo imbaraga zibyara izimbuto aho ziva. Murabyumvise? Ntimusitare. Niba muri ritorero mukunda kugira abavuga butumwa yarabisobanuye ejo mwene data muyobozi nanjye ambwira rwose yambwiye ko ari yo mpamvu umwuka wera yaboye kuntekereza nuko genda umwigisha sibyo amagambo rero mvuga biraza gusaba kuyumva no kuyizera haleluya ntabwo ndi bubashiture ntagushitura kuri aha ngaha niba ibintu Imana yampaye biri bugira umumaro mu minsi yo guhemburwa mushaka mugenewe uri buyakire ni umuntu ufite ibintu bibiri ni umuntu ufite ubushobozi bwo kumva no kwizera ibyo yumvise full stop umuntu ukeneye guhumiriza ngo aze kumva bamushituye azaza ikindi gihe uwejo sinzi ko azaba ameze ariko ashobora kuba yihari wendi yaza nko ku cyumweru cyangwa ku wa mbere yihari yari gusanga ibye biri uwo munsi abuye umunsi randevu yabuye umunsi niyaba ufite ubushobozi bwo kumva neza consistently bashobora kumva ikintu bakacyongeraho ikindi bakacyongeraho ikindi kandi bacyumva bakagirirwa umugisha ubuntu Imana ikorera muri twebwe bikamanukira ahantu hitwa mu kwizera nibyo uwumve ubisengera Yesu ashimwe cyane so muri ubu buryo bwombi rero the power of the fruit of the spirit imbaraga z'imbuto zo z'umwuka wera dushobora kuzumva hari ukureba mu gihe zabaye zisohoka zigenda hanze ngo abantu bazisorome abantu bazibone hari naho zituruka aha hombi ijambo ry'Imana rihita power the power of rivuga ko ibihakorerwa ari imbaraga haleluya noneho rero kubera ko nta n'undi byose n'umundi naha ngaha ntimuzabivuga nayobowe jyewe kumva ku byo maze gufashwamo kubabwira imbaraga zaho izi mbuto zituruka impamvu ariko numvise nayoborwa gutyo nuko ubundi inshingano yacu yo kwibaza n'impamvu yo gusenga nuko ubundi koko araho dukwiriye gutekereza cyane kuko ubundi iyo imbuto zasohotse zo zabonetse imbaraga ntidukeneye kuzitekereza no kuzitangaho ibitekerezo no kuzigaho no kuzivugaho kuko ziba zihari zirikoresha ntizikenera ubufasha ntizikenera inama ntizikenera no kwigwaho iyo zasohotse jamais ntibijya bishyika na rimwe zahuye n'umuntu ngo zigende zimusize uko yaraje uwo tubizipimiraho muramuzi ni nyirazo Yesu Kristo mu makuru dufite tumusomaho jamais abasomye kundusha bumbwire na narimwe ryera ryirabura yigeze ahura n'umuntu w'umuntu nyamuntu atari igiti cyangwa inka uretse ko amenya n'inka zari zifite ukuntu zimwumva nk'uyu muntu agende ari unaffected mu cyongereza ariko avuga agenda ameze nk'aho ibintu bibaye hano rwose bimusize ahantu ibintu ni bibiri niba uri umuntu waje wahagizwa no kwakira ibyo afite urataho bitahanye niba waje uri umuntu urwanya cyangwa ushaka udashaka kwakira ibyo afite biragukubita ugende abakureba babibonako izi mbaraga gusa ugize ingorane zo kutazakira ahubwo uhuye nazo muri for muri baba ndi biga by'amashanyarazi ziramukubise ziramwohereje agiye kugwa yagwa abantu bose bahuye na Yesu batashye muri ayo makampu kwa rabiri tuza bahuye nawe awi bakasama bakaramura ibiganza bagahobera ibinafite bakava bajya kubivuga Yesu ashimwe cyane tuje n'abandi baje kandi inyuma igitangaje nabo babanzaga kwigaragaza nk'abantu babishaka ariko kubera imitima yabikintu imeze bigakocorana bakanga kwakira izi mbaraga zikaba projeta muri sens contraire bakagenda bigaragara ko Yesu ashimwe cyane ukuntu bagiye kuba mu rupfu kurushwa bari so imbaraga imbuto rero zasohotse nyine imbaraga zazo
umva muzazigire muzambwira muzazibonera kubwiye mpamvu rero reka nsome ibyanditswe bitubwira ahubwo imbaraga aho zituruka tujye gusoma hambere Matayo 26 Getsemane ibintu umugezi usunika ibintu turi kuvuga turi muri uru rusengero Yesu ashimwe cyane ahantu we yarasanzwe ari we soko yabyo no mwijuru yarabifite no mwisi yarabifite byuzuye ahantu byatangiye kwambukira bikrosinga birenga kugira ngo bijye gushikira undi muntu wa kabiri naha ngaha niyi nkuru ivugwa ngaha niho byatangiye kwamboka umutima we bishaka gusuma ngo bigire undi muntu ubuzima bumurimo bufata twasoma uko byagenze maze Yesu agerana nabo ahitwa Getsemani abwira abigishwa be ati nimube mwicaye aha negera hirya nsenge Ay, murongo 26 Matayo 26 36 Getsemani mugashyamba niho turi turi kumwe uyu muntu mbanze babwirira ko uyu muntu yarasanzwe asenga subwa mbere yarasenze uyu muntu bwari ubwa mbere agiye gusenga isengesho ryo gutaka ntiyari yarigeze na rimwe mbere ye agira ibintu avugana n'Imana ataka cyangwa abantu cyangwa ibintu ibintu byose yabikoraga abitegetse mu ijambo rimwe ritagira rya kabiri turi kumwe ariko kubera yuko ubu buzima bumurimo gahunda yamuzanye igeze aho agomba kubusunika ha mise numva ijambo ryo kubyara abadamu barangaha muhise munyumva ageza ahantu agiye gusunika gusunika hari abantu baryumvise iryo jambo jambo ryitwa gusunika hari abarize ntagora abasore n'abana batoya ntabagora Yesu ashimwe cyane impamvu agiye gusenga asenga nuko kubwe intambwe ya mbere ubuzima bumurimo ageze muri gahunda imusaba kugira ngo abusunike bwambuke bugende bufata undi muntu abigeze rero basunika ubuzima nkuko nkabo narimvuze murabizi Yesu ashimwe cyane namwe mwasunitse musenga amasengesho ameze nk'aya ngaya yasenze ngo iki maze arabwira ati mutima wanjye ufite agahinda kenshi kenda kunyica iri jambo n'ubwa mbere yararivuze uyu muntu n'umuntu ureba abadayimoni bakivanamo nama kazirabo kavuga ati ya baba we araje na hano we rwose ucyuje hano none aravuze ngo agahinda kenshi kenda kunyica mugume hano mubane maso nanjye ariko yarabizi ko ntacyo bari bumufashe nuko yagira ngo gusa abashyireho ibimenyetso cyuko nta musanzu wenda kumuha hano yigira imbere hato arunama arasenga ati data niba byashoboka iki gikombe kindenge ariko bye kubwogenje nshaka ahubwo bibe uko ushaka agarukaho abigishwa be bari bari asanga basinziriye abaza Petero ati harya ntimubashije kubana amaso nange isaha imwe ntibamushubije nta gisubizo yarakeneye yongeye kugenda ubwa kabiri arasenga ati data niba bidashoboka ko iki gikombe iki kindenga ngo kerekanye inkwereyeho ibyo ushaka aba ari byo biba yongeye kugaruka asanga basinziriye kuko amaso yabo yararemereye cyane arongera abasigaho aragenda asanga ubwa gatatu avuga amagambo amwe na ya mbere bwa rugambere asenze isengesho akarisubiramo maze agarukaho abigishwa bari arababwira ati nimwisinzirire ndabizi hano ikintu mwashobora no gusinzira cyonyine ndabizi neza ntabwo bintunguye noneho rero nimusinzire noneho muruhuke turi gihe n'ubundi kirenda gusohora umwana w'umuntu ufite icyo yakora hano yagisaharagize ngo gikore agambanirwe mwako y'abanyabyaha nimubyuke tugende dore ungenza ari hafi icyari kibaye muri isengesho niki
cy'ubuzima bwo gusunika. Yesu ashimwe cyane. Kumva murabiteguye? Hari ibyo ngiye kuvuga ntasomye, ariko byanditse muri Bibiliya. Imana yaremye umuntu mu ishusho yayo. Mwarabisomye cyangwa murabizi? Turi kumwe? Ngo imubumba mu gitaka. Gitaka cyo turakize. Hanyuma irangije izana component itagaragara n'amaso, itashobora no gufatwa mu ntoki, yitwa ngo umwuka w'ubugingo. Iwo muhumekeramo, ijambo rivuga ngo umuntu ahinduka ubugingo buzima. Hanyuma rero abantu bavutse gutyo, babaye gutyo. Uyu muntu wabyara bose yaje gukora icyaha. Turi kumwe? Hanyuma akoze icyaha, ubu buzima bwari bumurimo ntabwo bwangiritse gusa, bwarapfuye, burapfa. Ariko iyo status, uko kuntu ameze nk'ubugingo burimo imbere, nubwo ubuzima buhesha ubu bugingo kubaho bwapfuye, bwakomeje kubaho, hatangira kubaho abantu bapfuye. Ariko ibyitwa kuba umuntu barabifite. Turi kumwe? Abo ngabo iyo twagiye urusororo nibo tuba twaherekeje, turongera tugaterura rya bumba. Turi kumwe? Tukagenda tukarishyira urusororo, hanyuma tukavuga ngo mwene data yagize gute? Yitabye Imana. Kandi amaguru ye ari ngaya, kandi umusatsi we ari nguyu. Bishatse kuvuga ngo umuntu rero suyu, umuntu suyu nguyu, umuntu nuriya wagiye. Uyu mwami wacu rero ava mu ijuru. Haleluya. Yari yahawe misiyo ivuga ngo abo bantu turi kumwe batuye muri ayo mabumba barapfuye, ndashaka kubaha ubugingo bwuzuye, bwujuje ubuziranenge, bupimiwe neza ku gipimo cyawe. My son, ndashaka abandi bana benshi bacoye, bagegennye nk'uko ubuzima ufite bumeze. None ko nta handi bwava ko aribo babyangije, wakabakije n'uwo muri bo none barabyangije, wagenda hanyuma ubu buzima ukabumanurira mu mubiri, kuko bakeneye kurengerwa n'umuntu mwene wabo. Hanyuma ukaba umuntu, hanyuma warangiza ubu buzima ukabubaha, ukabubaha kuri kondisiyo. Yesu ashimwe cyane. Kuko ahantu ubwo nabahaye bwapfiriye, harangiritse, hateye ku buryo ntabwo naterekamo, ntabwo nakongera kandi guterekamo ubuzima bwanjye. Ntabwo mbese ni nk'uko naba namuhaye igikombe cy'amata yo kunywa, hanyuma agasukamo ibisogoro. Ndi umubyeyi, ntabwo kubivuze niko biri. Ikibazo dufite ntabwo ari uko mujya mwivuga iyo mwitekerejeho. Maravuze ngo yaba we. Aha, ubundi nuko wakabaye niba utari muri Kristo Yesu. Ubundi uhishuri wa maso yo kumenya ibikurimo, nuko wakabaye uvuga, wakabaye ubwire kuko ufata yo we, akabana we, wanyirije ibintu koko, wanyirije ukumera gutya. Cyangwa wanyirije abavandimwe, wanyirije bene wacu ko. Nta mubyeyi rero wazana amata meza agiye gutabara umwana we wangije ibya mbere ngo afate amata ayasuke hejuru yabyabise. No, urabanza ukamena neza, ukunyuguza byembye, ukavuga uti kandi sha iyo ari kuri umwana wanjye ntakundi, ukongera ugatereka ugasukamo. Niyo gahunda yari iri aha ngaha. Ubu bugingo, ubu buzima buri muri Yesu Kristo buraza gusukwa gute mu muntu? Yesu ashimwe cyane. Deal. Gahunda y'ijuru yari iteye ku buryo nuko abanza gukoyora ibisogororo byose byo muri aba bantu bapfuye bahagaze, bagendana urupfu. Turi kumwe? Hanyuma akabinywa bikamujyamo akababyo. Turi kumwe? Yamara kubabyo rero, ijambo riravuga mu Bakorinto ba kabiri igice cya gatanu umurongo 21 ngo utigeze kumenya icyaha Imana yagize ite? Yamuhinduye kuba icyaha.
ntabwo yikoreye ibyago. Tujya tuvuga ko yikoreye ibyago, sibyo? Birenze ibyo. Yahindutse icyaha. Kubera iki? Kubera ko ubu buzima bwapfuye yarabukoyoye bwose bwose. Hanyuma ijambo riravuga muri Yesaya ngo Uwiteka yamushyizeho gukiranirwa kwacu. Nicyo gikombe arimo kureba amaso hariya. Kuko kugeza hano yarakiri piwa, akubita agasengesho, ijuru rikamanuka. Ibintu byose ari click click click. None ageze ahantu ubuzima burimo agomba kububyara akabusuka kwa Didi. Yesu ashimwe cyane. Ariko aragomba kubanza gukura ibisogororo hariya kwa Didi, ubuzima bw'ibisogororo arabushyira heze ntahandi, agomba kubunywa. Nicyo gikombe ari kureba rero. Turi kumwe? Hirya gatoya yaramaze kubaha ya gahunda tujye dukora mu rusengero ngo yo kubaha ifunguro ryera. Amaze kubabwira ngo iki rero ni igikombe cy'iki? Cy'amaraso yanjye. Nimwakire ubuzima. Hanyuma hari ikindi gikombe cyanyu rero, kuko atari mwe mukimpa ibyacyo ntimubizi. Ugiye kukimpa hari aho tujye guhurira, ariko ngiye kukimpa. Agezeyo rero yarakinyweye neza. Ahantu murahumvise abavandi, turagendana intambwe ku ntambwe. Mpaye iminota iri kunyirwa nkana. Umushumba yari yababwiye saa tatu, hakoze undi ko mujya mu bitume. Abajyaga hahandi ntimwararaga ijoro ryose. Nta kibazo aba enwe. Twabahaye umudendezo, yabahaye umudendezo. Wumva hari ibishobora kwangirika hagataha, ntabwo turi bugire umwikomo rwose. Kandi n'ubundi ubutumwa burakomeza hariya, ushobora no kugera mu rugo ugakomeza ukabwumva n'ubundi utagize ibyo wica. Yesu ashimwe cyane. Iki gikombe ari kukireba. Hanyuma ariko amahirwe yacu, insinzi yacu iva hehe? Iva ahantu yaje kuvuga ngo ntibibe uko gishaka, ahubwo bibe uko ushaka. Gatatu areba akigirayo, areba akigirayo, ageraho yumva aravuze ngo ndakinyweye. Arakigotomera rero ibyaha byose. Ibyaha byose n'ibisozogororo byose, amanyanga yose, za kamere zose mwavuze, izo zitwishe nyine, ibintu byose arakokomora. Aba rero ahindutse iki? Icyaha. Umunyabyaha rero agomba gupfa. Yamaze kunywa abamwica bari aho hafi. Business tugiye kuyikora. Barabikora rero, baje kubikora barabirangiza. Ndakomeje. Abagalatiya kabiri. Turi kureba ahantu imbuto z'umwuka ziza guturuka. Abagalatiya kabiri, igice cya kabiri. Murongo wa 19. Cyaduhere ku wa 17. Ubwo hari andi magambo dusimbutse ntajyamo. Uyu ni Pawulo urimo kuvuga. Yaje izi nkuru za Yesu, nigetse mane harabaye, ku musaraba harabaye. Ubwo nyine uyu muntu wahindutse icyaha, igihano akwiriye ni ugupfa, bamushyize ku giti. Urikumva? Icyari kibabaje buriya ntabwo ari imisumari. Icyari kibabaje ni uko imbere muri we, ni nako yaje gutaka nyuma, aravuga ngo data, data, ibi bintu nta bundi byigeze kuba, n'isogonda na rimwe. Je n'ai jamais senti, sinigeze nguhindukirira ngo numve ndimo ndasoma yuko wanteye umugongo. Never, never, never. None, data, ni iki cyakundekesheje? Impamvu nta yindi, nuko nyine hahandi yahagaze mu bumuntu bwanyweye bya bisogororo, za gahunda z'uko abizi ko hari eternity, hari gahunda y'igihe cya kera n'izakurikiraho, ubu ntabwo kuri screen ntabwo ihari. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma rero igikombe arakinywa, arangije ngo ajya gucikana, aravuga ngo it is finished, birarangiye, iki kibazo ndagikemuye. Ijambo riravuga ngo arangije, ntabwo yapfuye nka victim, nk'inzira karengana. Ijambo riravuga ngo, yari yabanje kuvuga ngo nshobora gutanga ubugingo bwanjye cyangwa nkabwisubiza.
ijambo ravuga ngo niwe wafashe son esprit umwuka we ubugingo bwe arabutanga abusubiza mu biganza bya data. Ni ukuvuga urupfu ntabwo ari urupfu rwa victime, ntabwo ari abamwishe iwe, yego ababikoze babikoze, ariko niwe warwakiriye. Turi kumwe? Hanyuma Pawulo rero yaje nyuma arangije aza kumenya ibyabaye. Dore ibisobanuro umwuka wera yamuhaye kuduha. Ariko ni kuri 17. Nidushaka gutsindishirizwa na Kristo. Sibyo? Kugira ngo dukurweho rwa rubanza rw'icyaha. Tugasanga ko twebwe ubwacu turi abanyabyaha. Ibyo byatuma Kristo avuga ko ari umugabura w'ibyaha. Niko ba Kristo mwe. Uba amatorero yose yo mu Rwanda nashaka abe amapagani. Ubu mwese ni mugenda mukanywa inzoga n'abakobwa bagasambana n'abagabo bagatandukana n'abagore ibintu mukabitowa mukabyangiza. Pawulo arimo arabaza ngo nibyo abantu bamubazaga. Birasa nkaho uyu Kristo wanyu ikintu yongerera abantu ari ugukora ibyaha bambaye neza. Ari ugukora ibyaha babyongeyeho umunsi wo gusenga ku cyumweru. Ari ugukora ibyaha noneho bazi kubyinira Imana. Is that true? No. Ntabwo ariko biri. Ibyo muzabikora bibi byanyu n'amatorero yanyu n'ubukristu bwanyu n'ibisirimba byanyu n'indirimbo zanyu jamais, nta na rimwe icyapa cy'uko ari ugabura ibyaha kizamwandikaho. Kubera iki? Kubera bya bindi yakoze Pawulo asobanukiwe. 19. Kuko niba nongera kubaka ibyo nashenye, mba nihinduye umunyabyaha. Niye nihinduye rwose. Ni wewe wigize umunyabyaha muntu we. Why? Byagenze gute? Amategeko yanteye gupfa ku mategeko kugira ngo mbeho ku Mana. Amategeko ni yayandi yasabaga yuko umunyabyaha akwiriye gupfa. None yagize ate? Yarapfuye rero. Ariko hari ibanga ryabaye hariya. Muri cyagiye yanywaga cya gikombe. Pawulo ashaka kudusobanurira. Byagenze bite rero? Nabambanywe na Kristo ariko ndiho. Sibyo? Nyamara sijye uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri jye. Ibyo nkora byose nkiriho muri uyu mubiri mbiheshwa, mbikoreshwa no kwizera uwo mwana w'Imana wankunze akanyitangira. Dore impamvu nababwiye ya nkuru y'umuntu uko yaremwe n'ukuntu atagaragara. Muracyankurikiye? Imana imfashe gahunda yo kumva no kwizera kuri iri jambo ibakorere. Buri muntu wese wizeye Kristo, ibi bintu umwuka wera mufashe abyakirire mu kubyizera. Umva mu Kristo we, uraha. Umuntu wa Zion Temple. Turimo gushaka ukuntu Yesu ashimwe cyane. Ibyo Pawulo avuga ni ibyatubayeho twese abamwizeye. Turi kumwe? Aravuga rero ngo kiriya gihe rero kubera yanyweye igikombe cy'ubunyabyaha bwacu bwose akajya ku musaraba. Wa muntu twari buzaherekeza urusoruru. Wa wundi w'imbere. Abarebaga n'amaso ntago babibonye. Nicyo kibazo bakunda kubirebesha amaso cyane. Nawe hari igihe ushaka kubireba. Cyangwa kubyo. Uriya muntu ijambo riravuze ngo yabambanywe na Kristo. Wa wundi tujyana irusororo. Ubundi si irusororo ho uramubo. Yagenda uramubona se. Kwa muganga nagira gutyo yafunga. Abantu bakarira ngo aragiye we. Uradusize ngo we mama we. Uragiye koko uragiye. Uragiye wamubonye se. Yaciye muri parafo cyangwa yaciye mu muryango. Yakomanze se. No. Kubera ko ari umuntu w'umwuka. Yagiye tu. Ntabwo wamubonye. N'ibindi rero ni kimwe. Ntibyagaragaye n'amaso. Ntibirebeshwa amaso. Ariko nyiri ukubikora arimo aravuga yuko nuko byagenze. Haleluya. Mwuka wera ugira umuntu wakorera ibi bintu. Hanyuma rero wowe wo kwa seburi koko. Wa wundi twari buzajyana irusororo. Niba warize Yesu Kristo. Uriya mukobwa wo kwa seburi koko. Uriya muhungu wo kwa sebishimbo. Muri iki gikombe Yesu yaramunyweye amujyana ku musaraba. Bamutera imisumari arapfa. Agira ate rero abambanwa na Kristo. Haleluya.
ngo ariko atari ukugira ngo birangiriraho ngo ahubwo ari ukugira ngo noneho habeho undi nawe akandarigiwe ariko noneho uyuwe abayeho abereyeho imana umva uwavuze ngo ni habeho umucyo ukabaho niho uvuze ko ibi bintu ari ubikora ibintu ni bibiri uhabwa ubuntu bwo kubyizera cyangwa se sinzi ukundi kuntu uri bumere kuko avuze ko yabikoze bukeye Pawulo aza kubwiriza aba bagaratiya tujye mu gice cya gatatu cy'abagaratiya yari arimo abibutsa ibintu bumvise bavuyemo batakaje arababwira ngo yemwe bagaratiya babapfapfa yemwe banyarwanda babapfapfa yemwe bakristu bo mu Rwanda babapfapfa we ninde wabaroze ninde wabaroze kubera iki ngo aha hantu bari barimo bagerageza gufata uyu Kristo bakumva twamwongeraho urusengero rwiza kugira ngo tube turi abakristu beza bakumva Kristo utamugeretseho gisirimba muri iminsi turakibasiye abasore ntimuzagire ngo ntago imana nta hari icyo gitwaye imana oya rwose turakibasiye oya ntabwo ari ikibazo ari gisirimba ariko ntabwo ari Kristo kongeraho igisirimba ntabwo ari Kristo kongeraho urusengero ntabwo ari Kristo kongeraho icyacu ntabwo ari Kristo kongeraho logo y'inuma niko bari bameze rero arabwira ngo ubu buruzi ninde wabuhaye koko bongeragaho amategeko rero ubu arangije ababwira ngo mweretswe hano hari akakosa kari muri bibiliya yacu y'ikinyarwanda tukosa nk'utwo twumwandikire tubaho ntabwo kari yari akabazo ntabwo ari akabazo kagomba kujyaho ni akadomo ni ibintu yanditse ahamya turi kumwe dukosa twumwandikire hari aho tugenda tuba uri kumva aravuga rero ngo mweretse Kristo mwubambwe mu maso yanyu haleluya umunsi naje iwanyu nkababwira ibintu byabaye ku musaraba byari vivid narabivuze bigeraho ndabibona ko mumeze nk'abarimo kubireba bituma mubyizera dore umwuka wera rero murimo gusaba aho ari mumaze kubyizera none mumbwire ibi byonyine nibyo nshaka ko mumbwira mbese imirimo itegetswe n'amategeko niyo yabahesheje umwuka cyangwa nuko mwumvise mukagira gute ndabizi ko muzakomeza gusenga hano musaba kugira ngo umwuka wera buzure umva bazakomeza mu masengesho mwe kondisiyo yo kuhabwa umwuka wera n'imwe gusa niko avuze mwumvise Kristo mumwumva kuri yakuntu yabambwe ibintu avuze yakoze mwumva murabyizeye abangaba baravuze ngo kubera ko bumvise gusa bakizera bari bahawe umwuka wera haleluya murabapfapfa mutyo mwatangiye nyiby'umwuka none mubiherukije iby'umubiri ya mibabaro myinshi mwayibabajwe iby'ubusa niba ari ubusa koko mbese ibaha umwuka ibaha umwuka irawubaha rero haleluya irawutanga imutanga rero ikurikije iki mbese wubaha ibikoreshejwe nuko mukora imirimo itegetswe n'amategeko cyangwa nuko mwumvise mukizera nibyo byabaye nababwiraga wasaba umenye hari ryo sengesho muzasenga cyane cyane mu minsi isingaye kugira ngo ibyitwa kumva ibintu dukwiriye kumva mubyumve kandi mubihabwe mukwizera arimo arahamya rero ko mwahawe umwuka abizeye nkuko Aburahamu nyine sokuruza yizeye hanyuma bikamuzanira no gukiranuka ngiye gusoza ngeze kuri rya jambo rero mwambwiye kuza kugeraho niyo mpamvu ngomba kurisorezaho kuko yamvuze arasegurira yuko umuntu uciye muri izi nzira haleluya aha ntari kubera ko umwuka wera yaje agatura muri we Yesu ashimwe cyane ntabwo nyine abakiri awuri ukiriho ngo aba abeshejweho n'umwuka wera duhere kuri 16 ndavuga nti muyoborwe n'umwuka kuko ari bwo mutazakora ibyo kamere irarikira uriya muntu twagomba kujyana irusororo mwamwumvise
wa wundi w'imbere wa wundi wa kwa sebri koko wasona nyoko sibyo ahantu yaratuye yasize ahangije ahasiga imikorere ye iyo mpamvu byitwa imikorere cyangwa ingeso za kamere kubizeye ubundi uyu kamere ntabwo agihari kuko kamere Seburi koko niba hari umubyeyi uraha witwa Seburi koko Imana imukire neza nta kibazo dufitanye n'iryo zina urukumva ni izina rihagarara yandi mazina yose twitwa urukumva icyo turimo kuvuga nuko uyu kamere bivuze umuntu wavutse ku mugabo n'umugore wa wundi utagaragara uriya rero yaratuye hano imikorere ye yari isanzwe ituye hano none twabibonye yuko ku musaraba bagiye bakamusigayo kubizeye Haleluya. Ariko ubu buzima uyu mwuka wera waje kubwo kwizera. Nuticara kuri vora, nutamwicaza kuri vora neza ngo wigireyo rwose. Igihari nuko iyi mikorere yi. Yuriya warutuye hano. Izongera ifate gahunda. Izasigara ivugira mu matwi yawe ibwire umusore ngo hano yewe iyo mpuye ni jipisatuye. Nireberayo ngakomeza nkakurikirana ibiriyo kuzageza igihe nakibasha kubireba iyo minkundi yakagiraho tujyana mu cyumba he ayo majwi niko azabavuga urumva paste uyu didi Habimana wo kwa Habimana sinzi niba kwa musaza niba ariko yitwa azakubwira ngo nta mu pasteri he kameme utanyura imbere y'abantu ngo bamukomera mashyi uzanyura hano nibatayakoma unyutana bivugura bikijisho babimenye icyo wabasabye kandi nabo kubera ko ari abo kwa Seburi koko bazabigukorera babiguhe abaririmbyi mwe n'abacuranzi bakoze imana murimo kuduha ibintu byiza hano wame imana ibi bintu bikaba biturukari mukamuni bamwe abandi batwara fashanyije kurahira Yesu ashimwe cyane azakubwira ngo ibyo yababwira nako murabizi nabo nata ntinyemerera kujya ku bidetaya ariko urabizi ibintu abantu basanzwe he bakamere nyine basanzwe bibwira turabizi twese none rero kuri 16 aravuze ngo ubwo rero muyoborwe n'umwuka nibwo mutazakora nibwo mutazagendera muri iyo mikorere yaho hantu uwo muntu yaratuye none siko yari yarahasize amarange ye agashyiramo parfeze agashyiramo indirimbo ze ni gute hataje undi muntu uyobora hano nizo zacurangwa da waburirimba bya bindi abandi bantu baririmba sifite umwanya wo kubyita amazina ariko niba muyoborwa n'umwuka ntimuba mugitwarwa nayo mategeko dore imirimo ya kamere iragaragara niyi usambana gukora ibiteye isoni n'ibindi bimeze bityo no gusenga ibishushanyo no kuroga nibivyo byose ni imirimo ngo ngwiki ya kamere kubera ko kamere ni umukozi turi kumwe ntabwo ari imirimo yawe nuko avuga ngo gere rero ngo ngira umujinya mugiye ngo nubwo nyijijwe ngo gere ngo iyo abantu bandakaje ndara ntabwo amenye ibintu byabaye umuntu warakaraga niba warize Yesu Kristo umuntu warakaraga bamusize ku musaraba mumva Yesu ashimwe cyane Uje uvuga uti ya ibitekerezo byanjye biramvangiye mutima wanjye ya amaparufe yo kwa kamere ndayumvise ariko ntabwo ariyo nyisiga ndakwanjiye ndanze mu izina rya Yesu ndanze no umushyirare muri parufe uhangane umugire umva rero wowe ntabwo tukira abo kwa Seburi koko we hari umukobwa hari umudamu umwe mushiki wacu warokotse genocide ngo ibintu bya trauma byamuzamukanye ajya muri miroara akavuga ngo ndakwiyamye wowe Nasoni urashaka kunkoza isoni mu bantu ngo ntuzi yuko witaka ariwe mwami wawe wowe ni nako Dawidi yajya agasenga yajyaga yumva ibintu bindaganye ngo agafata Dawidi akamushyiraho akavuga ati silence mutima wanjye ntunkosheje ntabwo ubizi ko witaka ariwe mutabazi wawe wowe ubu si ibintu bizanye byo guhangayika n'ibiki himbaza witaka wowe wiwawe ntabwo wibuka n'ibindi yagukoreye unakanyura byibagiwe wibagiwe ko yakubabariye ibyaha byose Ubagiye kwari gukiza indwara zo none uzanya amahane sinongera kukuvuga ngo yakumva bimugoye none akabwira uwiteka ati rero namubwiye yananiye Zaburi ya 33 niri kuvuga ndavuga ngo uwiteka we
fati ngabono ni nini ufate nicu uze nkwere ku rugamba umwere ku muntu nkubitira hano uze umbwirire uyu mutima uba ari wowe ubwira ko je wanani ubwira uti uwiteka niwe mutabazi wawe jubwira umva abasore n'abantu bakobwa nimvyo we bira bintu byambye kose ni no Yesu shimwe cyane tukomeze kubera iki ni imirimo yuriya ntabwo ari yawe ntabwo ari yawe kuki wambara imyenda itari yawe kuki twari ibintu dafitiye copyright nta burenganzira bw'umuhanzi w'ibintu ufite nyirabyo yaragiye fata rero ibyawe ibyawe ni ibihe rero ariko rero imbuto z'umwuka mwamumvise ko ari ize ntabwo ari izo wowe wera well mu kinyarwanda tuvuze kwera imbuto eh mu byumve neza igiti cyera imbuto gutya ntabwo kigira gutya ngo okay kanze rwose nzamura icunga hariya no iyo imizi iyo mashama afashe kugihimba reka mvuge nk'abantu kiriyoroshya kikakira ubuzima bw'amazi y'igiti kikayorohera amashama akayorohera akazamuka hanyuma gasohoka yarabaye ruto haleluya imbuto zande zamuka wera nizihe rero niziriye turi kumwe ibyishimo amahoro kwihangana kugira neza ingeso nziza gukiranuka kugwa neza kwirinda bimeze bityo nta mategeko abihana abakristo impamvu ari uko bimeze turabisubiza ha handi twatangiriye impamvu ari uko bimeze ni uko abakristo uweraga biriya bya mbere ngo bamugenje bita babambanye kamere ubundi iyi kamere nushaka kuyite Mr. Kamere cyangwa nyakubahwa aya ntabwo ari nyakubahwa ni gica kamere kuko yari umuntu urimo imbere aho ngaho urikumva babambanye uriya kamere rero bamubambanye nibye byose iruba n'irari rya ryose niba rero tubeshwaho n'umwuka tujye tuyoborwa nawe uko niko umuntu aya magambo nyine nko nababwiye tukomeze tuyasengeremo n'amasengero akomeza na nyuma yawo muzayakomeze musaba Imana ikintu kimwe aya magambo duhe kuyaturamo kubayo reka nsoze mbaho ubuhamya gutya dore ukuntu yewe njya mbigenza turi kumwe ubundi ikintu kimwe cyatuma ubuzima budakora ni kimwe gusa niyo ukigerageza niyo ugifite ibintu wagerageza pasteur impamvu abapasiteri baguye baracyatekereza ko nyine bagerageza bakubaka insengero bakambara neza bakajya guteba ibintu bigakoreka ategereza ngo ubanze unanirwe hanyuma avuga ati wananiwe okereka nze nkurohorere abajya barohama baravuga ngo burya impamvu yo kurohama ngo uyu muntu akifite kurwana burya bashobora kurohama Yesu ashimwe cyane ategereza ngo ubanze ubu rero yewe narananiwe byembye imyaka 30 ndagerageje aranze uyu aranze nkifite imbaraga zo kugerageza mbwira abantu ngo we transformation niko ryo jambo dukoresha tujya guhindura iki gihugu mwebwe hasone turaje tugihindure we turabivuga we ndagerageje muvandi ingira ahantu ndabyumva neza nananiwe kubw'iyo mpamvu aha amagambo maze kuyahishurirwa buri gitondo iyo mbyutse ndavuga ngo mwami ndabyibuka neza ko nta kintu kera kirabura mu bintu ntegererweho gukora uyu munsi nshoboye ariko ndabizi neza ko umuntu wari ufite gahunda yo kwicara hano ngo ategeke gukora ibyaha n'ibindi bitari byo ntabwo ahari kandi ndabizi neza yuko umwuka wawe wera Yesu ashimwe cyane nahawe kubwo kwizera ibyo Yesu Kristo yakoze ku musaraba urahari ntabwo mvuga ngo arahari ijambo riratubwira ngo Yesu ajya kumutanga yaravuze ngo nzabaha undi mufasha undi nkanjye mbese urahari none
ndakiriye neza uyu munsi ko nta kintu rwose yewe mfite gukora no gushobora cyakora faculties gutekereza no kwibwira n'ururimi n'amazuru n'amaso ngibi mbiteretse mu nzira bigomba kuza kwemera kwerekera ahantu ijambo uri buzamure mwuka wera nkabyumva ko ari rya rindi uvuga ngo ni ryo rikwiriye kuba maso yanjye matwi yanjye mwehe ndabyongeye kubishyira ku gicaniro muze gukora ukavuga nkahita mfungura amaso ngasuza umudami wanjye turi ku gitanda nkabwira ndi sheri waramutse nkabimenya ko iryo ni ryo rya mbere avuze kuko niwe usuhuza umugore wa wundi wa kera ntabwo yabikora yajyaga kubita yigendera rimwe na rimwe akabyibuka saa tatu numva namara kumusuzuza dusenga nkabimenya ko uwo nta wundi usenga tugashima imana tugasohoka nkagenda ngenda mbona akora yesu ashimwe cyane yabikora nkamenya neza ubikoze uwo ari we niyo mbonye abantu batabimenya gihe tuba tubiziranyeho mpita mubwira ni rata agenda abizi ibi ngibi si njyewe mbikoze ibi ni wowe ubikoze icyubahiro rero cyose ni icyawe tubimenyaneho bariya ntungore kuko bamwe ntibabizi bari kunkomera amashyi batazi gahunda ziri aha ngaha none wowe rata tubiziranyeho akira icyubahiro ukomeze unyihere ubuzima bwo ku ibintu birimo bingora bimwe ukuntu umuntu atura mu wundi ndasoje imana yampaye ishusho reka nyibahe irambwira ngo ibintu kuki birimo kukugora kandi mu buzima bihwari buri munsi irambwira ngo ntimujya mubona imodoka esheshatu zinyuze hano muri kaburimbo imihanda bayifunze mukavuga ngo perezida wa repubulika anyuzeho mukavuga ngo yageze ahantu arahagarara kandi ubwo uri kuvuga ngo anyuzeho ari nko mu modoka ya gatandatu ibintu birimo gukorerwa muri iyi modoka birimo abantu benshi birimo gukoresha imashini nyinshi nta kintu na kimwe arimo gukora uyu muntu nta kintu na kimwe arimo gukora yicayemo gusa kubera ko ababikora bose n'izi mashini zose zibizi neza ngo ibintu tugomba gukora bigomba kuba bihuye n'ukuntu ashaka umushoferi wicaye kuri iyi modoka aba ameze nk'uwapfuye muri we harimo ubushake uyu muntu wundi akaboko ke karambuka nk'uko akuye umuntu kashoboraga kurambuka amaso ye areba neza nk'uko yeye ashobora kureba iyo bishyitse ko babusanyije akagerana akavuga ati ariko bibiliya ni ibiki abantu sisiteme ya kominikasiyo uko bambwiye bose bahita begura amatelefoni bagahera kuri guverineri bati nyakubahwa harimo anyuze hano akabaza ngo ibi bintu by'umwanda biraha ni ibiki bucya mu gitondo ibyo bintu byavuyeho kubera iki aba ni abantu mu buzima bahuriyemo n'uyu muntu babizi ko sijya uriho ahubwo ni wowe uriho muri iki byaba binakubwira uburyo gusinya amaraso aba ni abantu iyo binjira muri uyu mwuga hari ahantu babanza kuba konveriti bakakira ko ubuzima bwanjye ndaburekuye ntibashaka uko bitekerereje ntibagira imitungo bitekerereje nta kintu cyabo na kimwe kibaho turi kumwe babane reka umwuka wera akoresha ibyo ngibyo n'imibiri tuyifashe tuyiruhure n'izindi gahunda zo mu rugo tuzorohere ngaho ahantu hava imbuto z'umwuka wera nongere tuharezume nukongera ugasoma neza cyangwa bakubwirize neza ibintu kristo yakoze ku musaraba warabyumvise niba warabyumvise icyo umenye nuko habayeho igurana yesu ashimwe cyane umunyabyaha rero ibi bintu ndarabibonye reka rero dusenge duhaguruke dusenge isengesho rigufi cyane ntabwo ari rirerire buri muntu yisengera asaba imana ngo mwami nongeye kukwemerera ndabimenye neza yuko waje kugira ngo nkurwemo ubuzima bw'icyaha kugira ngo nambikwe nubakwemo ubuzima bwa Yesu Kristo umwuka wera
none urimo uravuga yuko rero ushaka kuduhembura uwo mwuka wera wadushyizemo yuzure yaguke. Turagukinguriye, turakwemereye ngo umwami wongere uture muri twe. Senga ko iyo sengesho mu magambo makeya gisengere wowe nawe. Mana yacu, ndagushimiye kubwo ijambo ryawe. Ndagushimiye ko waravuze ngo yari ryawe koko ntirishobora kumanuka ngo rigende ridakora umuzima wa batumwe. Aya magambo tuvugiye hano n'ayandi yavugiwe aha ngaha, turasenze mwami ngo ubushobozi bwawe, stamp yawe mwami, ijya ihamya ibintu, ijya ihamya ijambo ryawe mu mutima w'umuntu, rikaremamo ibyo rivuze, rikorere mu buzima bwa bene data. Iri sengesho mwami ririmo gusengerwa muri aya masengesho rivuga ngo twigarurire, uduhe iminsi yo guhemburwa mwami, reka ryubakire kuri uyu murimo Kristo wakoze. Ndagushimiye mwami kuko wumva gusenga kandi ugakora ibiruta ibyo dusabye, mu izina rya Yesu, amen.